tari inyenyeri uyu munsi turi kuwa gatatu tariki icyenda ukwakira bibiri na cumi n'icyenda ndagusuje nobo ndasubiza kandi n'abaduteze amatwi mbahe ikaze mu kiganiro kuri uyu mugoroba na nobo wamenye ko kagame yirukanye umuzungu mu rwanda bo ariko hari ukuntu ndagushimiye christian ndashimira kandi amatwi ndetse n'anabasuhuza nibyo koko nabimenye ko hari umuzungu wari uri mu baterankunga niba ari abaterankunga niba babita abantu bakora investment wacyuwe bakamusubiza iwabo kubera ibintu bidasobanutse ngo yari ari mu gihugu adafite ibyangombwa ibyo ntabimenye murakoze nta muzungu nabonye ngewe atarasobanukiwe sisiteme yari iyoboye igihugu yari yaragiye ngo kubwirizamo iyo amenye ubwenge iyo amenye uko ibintu bimeze yari kuvana make karenge igihe nta muhanga bamufunga ngira ngo ni ya ku bintu byerekeranye no gukorera mu rwanda akenshi na kenshi iyo umuntu akora ubucuruzi budafitiye inyungu fpr ahura n'ibibazo nibyo koko nk'uko bivuga hari igihe bamwe mu bakoreraga kuri radiyo yuriya mugabo bahuye n'ibibazo barimwo nka kasiya ni nta muhanga nk'uko babivugaga kandi na none n'isengero ze yagiye akora ntabwo fpr yigeze ibona imisoro yazo so bitewe n'uko uriya muzungu rero imikorere ye yabaga ishingiye ku kuri cyane guhambaye ntabwo yigeze asobanukirwa yuko hari ayandi macenga agomba gukoresha kugira ngo abashe gukorana na leta ya kigali so igihe cye rero ni iki byageze ko leta iriho muri iki gihe rwanda ibona ko nta nyungu imufitemwo bahitamo kumuha iya mbere bamusubiza iyo yavuye murakoze ni irangane harukuntu yari yarikumye abadamu kandi urabizi ko ngiyo nabyo mbishyigikira uriya ubutaha najya mu gihugu kiyobowe kuriya azamenye uko yitwara birababaje ukuntu nyine yahombye amafaranga yari yarashoye n'ibiki byose ni ukumubwi nyine twifatanyije nawe muri ako gahinda ko kuba yirukanwe mu rwanda reka tugaruke kandi no ku ibura ry'umuhanda beni no bo bene ari hehe we hari amakuru waba wabonye wamenye ku irengero rye kuri uyu wa gatatu rugemo ati aho kubika rutabana abantu nibamuhe ku haje ngo kuko ari ku rugamba arahamagarira abantu kujya rero ku rugamba nibo hari ipilani ntabwo ariyo ihari izwi itabona hari umuntu yaba yarabwiye ko agiye ku ntambara ngo hagire amushyigikira azi ibyo agiyemo ibi rero byo kwitirira rutabana urugara ku bintu byerekeranye na rutabana nta makuru n'ibaza arenze ayo twavuze cyangwa se ayo umuryango we wavuze ahari mu by'ukuri ntabwo najya gusubiramwo amagambo nk'ayo abitwa ba gerive cyondo cyangwa se ba rugema n'abandi bakomeje kuvuga igikuru ni uko tugomba kwemeranya ko rutabana ubu ngubu nta muntu uzi ahari hari ibintu niba zatugiye gusubiraho mubajije ngo ku kintu cy'intambara ubundi ntambara aho ziva zikagera nta muntu utera igihugu yabivuze ivuze ntabwo intambara yo gutera igihugu ivugirwa kuri radiyo ntabwo intambara yo gutera igihugu ivugirwa kuri interineti amateka yose yabayeho na mbere y'uko hazaho imbuga nk'izi ngizi n'ahangagasa amaradiyo ntabwo bibaho ko umuntu atera igihugu na cyane cyane nk'igihugu nk'u rwanda kiri okipe gifite ibikoresho gifite n'abantu ngo ubanze kujya kubyigamba kuri radiyo noneho umuntu wese ubuze bavuga ngo yari ari ku ntambara intambara abo bantu baba ariho ni iyi indagurumwe nk'urugero uwo muryango arayenisiye umaze kubura abantu benshi cyane abitwa ba nkubana abitwa ba rwarinda abitwa ba aporo abitwa n'abandi benshi cyane bamwe baranafashwe bari mu nkiko murababona buri munsi batonze umurongo abo bantu bose impamvu bafatwa cyangwa se bagashimutwa ni ukubera ko baba barimo kurwana intambara idashyigikiwe kuko intambara yishyigikiwe ntabwo abantu bafatwa niyo mpamvu wabonye muri mirongo icyenda kugeza muri mirongo icyenda na kane intambara twa ntabwo twagize abantu nk'abariya bagenda bagahagarikwa mu nkiko cyangwa bakaburirwa ibirengero mbere rero y'uko ugaba igitero cyangwa se wiga ku ntambara ugomba kubanza ukareba se aba abantu ndimo kuvuga ko nshaka kubohoza ngo mpindure ubutegetsi mbere ku bundi barabishyigikiye ntabwo tugomba kwirengagiza ko leta y'u rwanda yakoze robing ifite robing ni ukuvuga yabashije kwigaragaza ku isi nka leta ifite ibisubizo iyo rero leta igaragaje ku isi ko ifite ibisubizo by'abaturage kurusha abo ngabo bayihakanya iyo ushaka kuyirwanya ugomba gushaka na none ibisobanuro biruta ibisubizo irimo gutanga icyo rero kikwereka ko abantu bavuga ko batemeranya na leta y'u rwanda nanjye ndimo ntabwo babashije gusobanura kugira ngo abaturage bari mu rwanda cyangwa se n'abanyamahanga babumve no kuvuga ngo aba urwanda rutuye na miliyoni uko babivuga hagati ya 12 ariko muri bose nta uvuga ko akeneye impinduka ku mugaragaro bitavuze ko batayikeneye ariko no kuvuga ko leta ifite systeme aho abaturage batabasha kuvuga iki bari ku mutima icyo gihe rero ntabwo wowe ushobora kuvuga ikintu kiri ku mutima w'abantu batakivuze hakabaho opushonizi ebyiri wani ugomba gukorera hasi bufuku ukumvisha abaturage b'icyo gihugu kurusha ubayoboye uko abimvisha ibintu ariko nta munyapolitike wo hanze ukorera mu gihugu ngo abashe no kuvugana n'abaturage cyangwa abashe no gukora ibyo abaturage bifuza ikindi ni ukuba noneho ugomba kunanirwa ukamanika amaboko ukagenda ukajya gutegekwa ukemera ko watsinzwe utabasha ibitekerezo byawe ko bitabasha kumvikana ikindi cya nyuma ni ukuguma aho uri ukemera ko utura mu bihugu by'abanyamahanga ibyo byose rero ntabwo biri kubasha gukorwa na opozisiyo so ni ukuvuga iki inzira nyayo rero oposiyo yagombye kubifata kuko twese twemera ko sisiteme iri i kigali ari sisiteme aho umuturage adashobora kuvuga ikimuri ku mutima kuvuga rero icyo gihe tuba tugomba gushaka uburyo twakumvisha abaturage mu buryo na none bw'ibanga kugira ngo bo ubwabo basobanukirwe ko bafite uburenganzira bwo kwisobanurira uko bayobowe kwa tariko ni ukuvuga kwimika uburenganzira mu baturage leta itabahaye noneho mwebwe mukabumvisha ko bafite uburenganzira bwo kutemera gukorerwa ibyo bakorerwa ibyo rero oposiyo ntabwo yabishobora ahubwo irakangurira abantu ngo kwiyahura irakangurira abantu ngo kujya kwica bene iwabo ibyo ntabwo ari byo kuko igihe turi ikinyejana ikinyabijana mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda ntabwo ari umwaka aho wakwifuza ko hari umunyarwanda upfa azizenga ubwo butegetsi ubwo butegetsi butabasha gutunga abanyarwanda ubutegetsi butunga abantu bake cyane ariko kandi tukagomba no kwibuka hari ibikorwa byinshi cyane bimaze kugerwaho mu gihugu tutakwifuza ko byasenyuka hakabaho rero n'abangaba baba bavuga ngo barashaka kurwana ariko bavuga ngo bakwiye kugira umujinya wowe wagira umujinya umuntu ushaka impinduka ntabwo agira umujinya ni nayo mpamvu nk'ubu ngubu ritabana n'abayabuze ariko tukaba tutazi n'uwo twamubaza kuko umuntu ushaka impinduka ashingiye ku mujinya niba abandi batemye abantu niba abandi bakora bakoze jenoside barya umujinya niwe bo bakoresheje ibyo impinduka ntabwo itangwa n'umujinya impinduka itangwa n'ibitekerezo no gusobanura impamvu ibiriho bigomba guhinduka abantu bakajya muri agiragimenti bagasobanura ukuntu ibintu babyumva n'aho ibintu by'amasasu byo muri mirongo icyenda n'ibintu byo kumva ko umuntu utumvikanye nawe agomba gupfa bikaba biri muri leta bikaba no muri opozisiyo none si ubwo opozisiyo yaba irushije iki leta iyo ari opozisiyo ari na leta buri umwe ashaka kumena amaraso urutundi abarinde ku kintu cya cyatabona rero ntabwo mfite icyo nakurengerezaho ntagahoma munwa umugore we yasobanuye ibyo yasobanuye arayenisi nayo iramwihakana kandi yari yabanje kuvuga ko izi neza ko ari amahoro bavuze ibintu bidahuye byinshi cyane kugeza n'aho bavuga ko byari mwoko ngo habayeho amakuru yatanzwe yuko rutari runaka zagiye ubugande hanyuma ngo ntwari wa Kayumba akavuga ko agiye kurira kurinda yagenewe akajya ubugande hanyuma kandi bigahurirana na nuko cyondo yavuze ko ntwari atari ari bugande kandi ntwari yari ari bugande bigahurira nuko yavuze ko rugema atari ari bugande kandi rugema avuga yivugira ko yari ari bugande icyondo nawe ntabwo azi ibyo arimwo kuko ntabwo yanamenya nibyo ngibyo nyine biba bivugwa baba bamushyizeho hariya ngo wavuge ubundi kandi bigahurirana nuko jean paul ariwe muvugi wa rnc ntabwo yahawe ijambo ngo avuge dore ko ari nawe uwo uzi ko rutabana ari bugibugande ngo yanamubwiye kutajyayo ngo azi ko ashobora guhungabana biganahurirana nuko uriya muhungu ntwari ngo yari yarabwiye rutabana ko nasubira ibugande bazamufata so habayemo amatiku maremare cyo kora ndashimira kandi nihanganisha umuryango wa rutabana madamu we yatanze ibisobanuro byiza ni umudamu ubona ko asobanukiwe umuhanga asobanura ibintu neza bigaragara ko anakomeje gukomera muri ibi bibazo biriho ariko yaba ari arayenisi yaba ari uganda ufite rutabana niba bakimufite kiriho bagomba kumureka agasubira mu muryango we kuko ni uburenganzira bwo gutembera akajya mu bihugu bitandukanye ikindi kandi rns igomba kumenya ko nta muntu ushobora kurwanya kagame yihekura umuntu niyo mutakumvikana ku bintu runaka ntabwo biba bivuga ko ugomba gukoresha ingufu ufite mu karere ngo ubwire abo ngabo bagucumbikira banakugira inama mu byo ukora buri munsi ngo bafate umuntu runaka ntabwo twaba twari dufite kayihura afata abanyarwanda akabashimutira u rwanda mu myaka ishize ngo noneho tugire na sisiteme aho Kayumba yumva nawe akoresha abagande bariya biperereza ngo bajye bafata umunyarwanda wese utemeranya nawe bamubuze aburi irengero ntabwo uko ariko abantu bahangana na sisiteme batemera ngo bahindure sisiteme bumvishe abantu ko bafite uburenganzira ndetse bimakaze ubucamanza bimakaze uburenganzira bwa muntu ibyo ntabwo ariko bikorwa murakoze krisitine aho kubika rutabana abantu nibamuhe guhaje ngo kuko ari ku rugamba arahamagarira abantu kujya rero ku rugamba ngo hari purani y'intambara yaba ihari izwi ntitabona hari umuntu yaba yarabwiye ko agiye ku ntambara ngo hagire amushyigikira azi ibyo agiyemo ni rero byo kwitirira rutam leta abana bafite abavandimwe benshi kandi n'umugabo wubatse ufite urugo akaba afite n'abantu bari bafatanyije mu kazi bakorana ubucuruzi n'ibindi ntabwo yagenda umuntu ugiye ku rugamba aba afite ibitekerezo byo kugenda ashobora kuzagaruka no kutazagaruka ntabwo rero yagenda atabwira umugore we n'iyo atamubwira aho agiye ariko nibura yamusigira nibura ibimenyetso by'ukuntu azabasha gukurikirana umuryango we na cyane cyane yari umuntu uri mu bucuruzi kandi afite abo bakorana ntabwo yafata ubucuruzi bwe ngo abusigire abandi bantu bakorana atabwiye umugore hagiye kandi abantu bakoranaga ni abavandimwe be ba hafi ku buryo atagenda ataba bwiyatiye nihagire ikiba muzakora ni n'umugore wanjye muri ubu bucuruzi mu buryo ubu ni ubuso kandi n'abo bakoranaga nawe mu bucuruzi nabo byabumiwe bumiwe ntago bazi icyabaye kuri ibyo rero byo kuvuga ko ngo ritabona ari ku rugamba ni imikino kuko nta rugamba ruhari ibintu bihari ni ibingibi nkanjye nawe dukora byo kuvuga gusa aha ibindi bihari ni ugufata abantu batazi ibyo barimwo bakaba babeshya bakambara iniforume nka biriya ubundi Kayumba na bagenzi be bagakomeza bagasaba imfashanyo kuko buriya abantu bamenyereye gutungwa n'abandi niko bamera ni kuri uyu reba n'akagama atunzwe n'imisoro y'abaturage agatungwa n'abasabiriza na Kayumba ayumva nawe nibyo azi nta handi hantu azi yakure ubufasha usibye kubeshya abantu ko hari ibintu arimwo ubundi bakamuha amafaranga akabaho akabasha kwiyitangwa na oposishoni so ari kagame ari kayumba nk'uko nabibabwiye kuva kera ni abantu bamwe baba bishakira kurya imitsi y'abanyarwanda ariko ku munyarwanda uz'ubwenge iki ni igihe aho bagomba gukurikirana imiryango yabo kuko yaba kagame yaba kayumba barabyina bavamo kandi impinduka byanze bikunze izabaho Ariko ahubwo bagomba gutekereza se aba bagabo ko bashaje bakaba bashaje batumariye bizagenda bite ntibavaho ese hariho sisiteme tuzakora ku buryo abantu bishyira bakizana mu gihugu cyabo ibyo ni byo abantu bagombye kuba batekereza pana kuba barimo gutekereza kayumba na kagame n'udufaranga twe ntica ntikize makumyabiri mirongo itatu ngo baba barimo gutanga niyo mpamvu ureba na kagame aba yiruka hane hirya no hino ku isi yikorera paburisite kuko nibyo bazi nta kindi bazi ntibare bose nta muntu urangika sivi ngo ashaka akazi yitunge nta muntu muri ibyo bazi ntibiriya nyine nturumva nta n'amasomo bafite ntabwo asobanutse nta bantu bazi nyine kuyobora biriya bihugu bya banana repubuliki nk'uko himbara himbaraga agabyita na so ndibaza ko ahanini abantu ikintu bagombye gutekereza ari ejo hazaza h'abanyarwanda mpana gutekereza uyu munsi no kwicanira ubusa kuri uyu munsi murakoze abantu urugamba biraba atari sitarategi yo kuzagira ngo ejo tuzumve wa mugani ngo yaguye ku rugamba kuko ndibaza ko iyo aba yarafashe umuheto agiye ku rugamba kuko byeruye atari kubigira ibanga reka reka rero duhindira iki kiganiro gusubiza usubize ijambo nanone ugire wenda niba hari icyo wibagiwe kugarukaho muri ibi tumaze kuganira maze dusezere ku batwumbaga ntabwo cyane n'ubwo nta kintu ntibagiwe igikuru ni uko ngicyo nakubwira ni uko gukangurira abanyarwanda ko bagomba kureba inyungu za zabo bakareba imiryango yabo kuko ubu ngubu impinduka ikenewe n'iya niy'urubyiruko rushyashya ntabwo ari inyungu impinduka ikenewe yaba abantu bashaje baba barimo kurwanira ubusa benshi muri bo ariyo bagumye no kuba ari abantu bagiye muri pansiyo ariko ni abantu bakirimo gutanga impushya zo kwica ahubwo abana ubundi ni ugukangurira abantu bose baba abo ngabo bari muri kongo baba bari hirya no hino ku isi kumenya yuko bagomba gukorana n'abari mu gihugu kugira ngo bashake ibisubizo by'igihugu cyabo batagombye kureba ababayobya baba abo basaza bahoranye muri izo ntambara cyangwa baba abo ngabo bari muri leta nabo bahoranye n'abo bari hanze b'abasaza muri izo ntambara ahubwo bakareba urubyiruko baba abana babo b'ababuzukuru ukuntu bakorana kugira ngo bashake ibisubizo birambye by'igihugu cyabo atari ukwibanda cyane ku kureba ngo abantu barwanye neza mu ntambaro y'abacengezi cyangwa barwanye neza mu ntambaro yo muri mirongo icyenda cyangwa barwanye neza muri congo n'ibindi kuko ibisubizo by'u rwanda byagombye gushingira ku kureba isi aho igeze no kureba ibikenewe kugira ngo abanyarwanda babashe kwigira apana kureba ufite ingufu n'inde waguze imbunda nini nangwa se ninde warwanye neza wishe benshi n'ibindi nk'ibyo ngibyo murakoze Ndagushimiye cyane na kuri uyu mwanya wibwo mwiba kuza muri situdiyo kwifatanya nanjye nanone ahubwira naho ubutaha